Umva se, wowe uragenda ntunavuge mwana. None se ni ngombwa ngenda abantu bo mu muhanda bose mbivugisha koko? Nta mukobwa ujya uca ku muhungu atamusuhuza. Nta mukobwa uca ku muhungu atamuvugishije. Njye rero Nyirangazari ntabwo ari uko nteye, ni njye bavugisha, apana kubavugisha. Okay, ntabwo, reka mwivugishirize kuri igikobwa cyiza, ntabwo nakwanga kukuvugisha pe. Yawe magambo wari uri kuvuga ari undi wayavugaga, atari wowe wayavugaga. Uwakwanga kukuvugisha aragafata agize imyaka 20. Cyo rero. Wagira ngo Imana yandeze guhura n'abakobwa beza gusa. Ntabwo ndi mubi, ariko mama nta nubwo yabyara umukobwa Iki mubi. cyumweru cyose, kuva ku munsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, mpura n'abakobwa beza. Sure se? Umva, cyakora gusa abo nahuraga nabo bose wabarushaga ubwiza, noneho Ushatse kuvuga iki se? Wowe wajyana Imana Ko kumbwira ngo ni mwiza we Ahubwo ntacyo byamarira. Vuga ati Wowe kumbwira ngo ni mwiza ntacyo byamarira pe. Ahubwo ukuntu ujishisha, noneho nanagukeneye, ndi mu gihe cyiza cyo gukundana, nkashyira umwana mu mago. Cyo gukundana njyewe? Nkagutuza. Njyewe Nyirangazari nkundana nawe. Ye. Ese urabona hari ikintu ninyariye se? Winyarira hehe? Urabona nsa nabi se? Ntabwo usa nabi pe, ariko mva nkubwire. Ikiroso Njyewe ndagifite, njyewe urumva? Njyewe ntabwo nakundana n'umwisilamu pe. Ese umwisilamu ukundana n'umuntu wikundana n'idini? Sinakundana n'umwisilamu. Nyine ukundana n'umuntu Ndi cyangwa umwana ukundana n'idini? w'umugatolika, navukiye mu gatolika, ntabwo nakundana n'umwisilamu. Okay, nanjye nshatse nakuvuga ntabwo nakundana n'umukatolika, ariko njyewe nkunda Nyirankazari, ntabwo nkunda izina, ntabwo nkunda Umva nkubwire idini rero, ry'umuntu. ntacyo n'idini, njye ntacyo mpfa n'idini, ariko hari ukuntu nyine abisilamu hari ukuntu bateye njye ntakunda, hari ibintu bakora njye ntakunda. Okay, biriya ni idini, ni imyemerere yabo. Ni imyemerere. None se reka nkubaze, njye ngaho mbwira, ninza nkaba umugore wawe, uzemera ko nzaza nisukira igiswi kikagenda kigaragara, nkikubitiramo mini? Ibyo bintu urabyemera? Oya, ntabwo nabyemera kuko idini si iryanjye. None nimba idini atari iryawe, ikindi cya kabiri, bya bindi ngo nuharya ni ugusiba, ni igisibo, ni iki? Ni igisibo nyine. Mu gihe muzaba mwiyirije, njye wemere ko nzaza ndya? Okay. Banza Ndetse ibyo umbwire. Nyine wabaye umugore wawe, nabyo wabyihanganira. Nabyihanganira. Bimaze kuba bingana. Nyine wari ugiye kuvuga ngo icya Uri gatatu. kubyumva? Icya gatatu, nzaza nambara ikanzu, nawe wambara ikanzu. Eh? Umva, njyewe ikanzu nambara Nyine wambara. mbwira, nzaza nagenda nambaye ikanzu, nawe wambara Okay, ikanzu. urabona none ukuntu ino kanzu Uretse ko biriya imeze. bikanzu bagenda baterura ibintu nambangamira, Ino njye kanzu nikunda ukuntu kwiyambarira imeze. n'akamenya. Ubwo se ibintu bitatu? None se tuzaba duhujwe n'idini? Tuzaba duhujwe Ntabwo mu rugo n'idini. tuzakomeza. Ibyo bintu se byo uzabyihanganira nk'umugabo w'umwisilamu? Ahubwo wowe uzabyihanganira. Ntabwo njye nabyihanganira kuko ni wowe nshaka. Okay, nibyo Ikindi ngibyo cyaka gusa se ikindi musubize. Ikindi kirakomeye cyane, kirakomeye. Mbwira ukuntu njyewe ngo harya ngo muba mwemerewe ngo gushaka ngo abagore bangahe? Noneho ngo sinzi ngo numvishe ngo hari igihe ngo n'umugore iyo wagiye kuguharika undi ari wowe ujya kumwimurambagiza. Njyewe ntabwo nakwemera ko wanshakira. Okay, Ubwo ibintu amahirwe bine, ibintu bine nibyo bintu wapi Okay, amahirwe njye mfite. Nakunda. Okay, amahirwe Sinkunda mfite pe. rero. Banza reka nyine unyumve. Amahirwe mfite ni uko ibyo byose wabimenye. Urumva? Nabimenye, ariko Wavuze naramenye, ntabwo mbikunda. Wapi, never. Umusilamu, Never. ngo mu gisibo, Ibyo mu ikanzu. oh, jewe ukuntu nkunda ikiryo nkirirwa ntariye. Ibaze ibaze nyiranga ariye watariye, cyangwa ajya kurya ibiryo ndi kwitsinda. Ariko iminsi 30 kuyimara. Iyi minsi noneho njyewe niyo maze amasaha 2 ntararya, cyangwa nkagera mu gitondo nkarenzaho isaha 6 yo kutarya, no kuvuga biba birangora. Ubwo rero washyingurira iminsi 2. Noneho tuvuga ko Wahita ushyingura pe. Ntabwo uzigera ushaka kubera inda yawe. Ni izina ry'Imana, ntabwo nabana n'umwisilamu kubera izo mpamvu enye: impamvu y'ikiryo, impamvu Okay, njyewe yuko umva mushaka abagore icy'ingenzi benshi. rero. Oya, Oya, oya. umva ikibazo njyewe Natokesheje mu izina rya Yesu, Imana Ako ndinde se, umugabo nta nubwo w'umwisilamu reka ngo kubera izo umuntu mpamvu abanze zose. akubwire. Wapi. Ese ubwo uri gutokesha, waretse nkakubwira. Natokesheje. Nese ubu ngubu nyine ngeze Natokesheje mu nkubwira izina iki? rya Yesu katika jina la Yesu. Nta no gukundana n'igikorwa kigira amagambo nka waretse umuntu akabanza akakubwira ikimuri ku mutima. Ibyo biri ku mutima Ubundi sinshaka ugatuza. kubyumva, kuko namaze kukubwira ko Umva, njyewe ikibazo mfite nyine. Wapi? Ucyumve cyangwa ucyemere cyangwa Kimbwire ugihakane. bwa nyuma nigendere. Okay, njyewe ikibazo mfite rero, abasilamu bandikiwe abagore barindwi kandi njyewe mfite batatu gusa. Nagira ngo ndajya kumubwira ngo mugire uwa kane agahita nshitinga. Ibikorwa bitari abasilamu simbizi.